umwemerere witandukanye n'ibyo ukwiriye kwitandukanwa nabyo. Mwemerere nshuti mbi zijye kure yawe. Mwemerere ntutinze amaso ku bintu bigukamura. Uko tutareba ahantu hamwe ni nako tutagira imbaraga zimeze kimwe. Kugira ngo ngire imbaraga z'agakiza umwaka nyuma y'uwundi, hari ibintu amaso yanjye atareba, hari ibintu amatwi yanjye atinjiramo. Kugira ngo ugire izo mbaraga, wifuze kugira izo mbaraga, hari ibintu ukuraho amaso, hari ibintu bitajya mu matwi yawe, hari abantu uticarana nabo, hari ahantu utajya. Ntabwo byikora nshuti z'Imana. Hari igihe twifuza imbaraga zo gusenga, mu minsi yo gusenga tukazibura, ariko tutamenya igihe zaducikaga. Zagucitse ureba ya ndirimbo ukayisubizamo, zagucitse utega amatwi bya bintu utagomba gutega amatwi, zagucitse uri muri ya chat imeze nk'igikorwa cy'ubusambanyi bwa. Nibwo imbaraga zigenda, noneho wajya kuzishaka kuri umukristo ukumva ni ziza. Hari aho zitakarira, umuntu arahirinda.